Bakunzi bacu, mwongeye kwirirwa utyo. Kaze uyu munsi mbaye agahinde, impinde, igihinde bakise Kuch Kuch Hota Hai. Tayari magagari mbatembereze isi yose, muzitwaza ikindi. Hagati aho, bakiriya banjye mwese, Imana imfashe ibandebera icyoroshye, byose mwifuza ibigire impamo. Aha mbanze mbaragize Imana mu gafilime tugiye kureba kamara amasaha hafi arenga 2, twicaye tunezerewe mu Mwami Imana da Premier Videos. Sasa mbere yuko mbaha filime y'uburyohe mugiye kureba se Kuch Kuch Hota Hai, kambanze mbasogongeze agafilime karyoshye kaciye ibintu hanze hakurya no hakuno, bakise Night Comes for Us. Kano nyarukira ku mudigi wese ukwegereye ukamusabe akaguhereze. Satu kehidupan kecil yang sudah Ni agafilime twasobanuye ejo bundi ahangaha kaciye ibintu, The Night Comes for Us. Uzakumva mu ijwi rya mwenye mari zake, papa wa papa. Gue gak ngira akan berakhir kayak gini tuh. Apa yang gue lakuin sekarang harusnya gue lakuin dari dulu. Berani banget lo ngomong kayak gitu. Bari abavandimwe baje gushwana, bapfa bose ko umwe yabavuyemo kwikuraho ibyaha bye ngo yongere abaturwe abe muzima bifite inyishu. His redemption has a price. Bakise Night Comes for Us. Abantu nka Iko Uwais bakarimo cyane, zandwanye muzi abakunzi ba action packed, iyi ntimuyicikwe, The Night Comes for Us. Kano karahari, kunda filime ziryoheye ijisho, kano kahari cyane. Gak pernah tahu di mana posisi kita akhir. Iko Uwais na Joe Taslim bakajemo cyane. Joe yagukiniye Fast and Furious 6, aribandika agarara yaje muri aka The Night Comes for Us. Ijoro ryatugwiriye, igicuku cyafashe hose. 我問你半年前業界潘 Aka na kandi bise Invisible Target. Mbibutsa ko byose mureba hakuno ni Gorilos ikuzaniye. Kano karahari, karasobanuye. Bakunzi ba action, nimo gacikwe. Abagabo nka Jingi bakajemo cyane, ni Gorilos iri mu kazi, ni yaryo imwe rukumbi ku biceri gusa byawe bikeya witwaje, urya ukaryoherwa ugataha unezerewe. 你想報仇，而你就想攞翻個彩。 Ya, bakise Invisible Target. 做個好嘅差人。我哋懷疑韋景達 Biba byiza iyo ukarebye ufite na ka Gorilos hafi yawe ukoramo n'umwana akoramo, mwese mugasangira ziri mukarya ubuzima bw'amaso n'ubw'inda, inda yawe ukayigaburira, nabyo ni ingenzi. Ya, Invisible Target, bakunzi ba action, kano karahari. 隨時爆。 Mu ijwi ryanjye Magagari, giti k'imizi mirefu, Junior da Premier. Kano gahari burambaramba, nyarukira ku mudigi ukwegereye ukamusabe. 你怎么知道这个世上真的有公義？因為我信呢個世界有公義。呢啲邊個主謀？未揾到。 Bakise Invisible Target. 我一定要拉到你。 Ibi byose mbereka ni ukugira ngo mutazitwaza ikindi ngo filime kandi ngo zarabuze. Filime zaburiye he? Filime zaburiye he? Ko hari harabuze twe, hari harabuze twe abakozi bazo, naho ko zo zirahari. Filime zirahari, nta n'igihari nkazo. Ka vakansi twari twarihaye karangiye, niko rasitse. JC yakajemo cyane, John yakajemo cyane, Wujingi, Andy Yao, Erani, abakinnyi ni nyinshi bakajemo cyane. Ako munsi wa none Invisible Target, bakise Invisible Target, niwe uzagacikwe. Nyarukira hafi yawe urya ubuzima. Izo zose nkweretse nta wundi uzikuzanira, ni iyo zina ubona iguca imbere, iyo zina ubona itambuka imbere yawe, niyo ikuzanira filime nkweretse zose. Okay, Kuch Kuch Hota Hai, tugiye gutangira igihinde, impinde, agahinde, ntimugacikwe. Shah Rukh Khan yakajemo cyane na Salman Khan, abantu nka Kajol, Rani Mukerji bakajemo cyane. Aka ni sinjya ndipfana. Reka mbikubwire. Mr Kagame Sosiyare Mula. Urabizi sinjya ndipfana. Ntabwo ndipfana. Ibyanjye nawe byo. Kano nkatuye Jean Marie mu Gatenga aka Mikorojeni, kamugereho cyane. Mikorojeni Kadagara, kamugereho cyane. Ati sinjya ndipfana. Mr Kagira Inkuru. Sinjya ndipfana. Bamwita Ibitendo Kagame. Iby'urukundo no gutereta, amagambo meza y'abasore. Babonye itayi, dore itayi isa nk'ifaranga do. Iby'imitoma nk'iyakamishe, niyo ntaba mbizi ntanabyiga mujya kwiga. Urasa nk'intsinzi y'umukandida, uburyo usekamo bigereranywa nk'ifaranga. Imitoma hakuno. Nk'umushahara w'ukwezi kwa mbere k'umukozi warushomereye ga. Mimi nawe ni forever deal, sinkubeshya, iminsi mike nzabikwerurira, nzakwereka uko njye nkunda bihabanye n'abandi batirengagiza amakosa. Kwakira neza abashyitsi, nize kuguyaguya abantu. Mr Kazungu. Neza ibyo biruta ifeza, niruhama hamwe nkwereke uwaba wasebeye mu ruhame, wamanikwa ku byapa wasebye, byose nzabirenga mbyima amaso, umane nawe nkomere ku byo navuze ga. I love you. Ni wowe unkunda byihariye. Reka mbikubwire. Bano bagabo shahu barirabura, my friend, Sosho na Kagame ya data we. Mbikubwire, urabizi sinjya ndipfana. Ahubwo naho Fayizo ni intwari we ubagira inzobe. Ibyanjye nawe byo. Fayizo sha ukesha na Austin sha akagorora ya misaya. Na Satani oye. Ati sinjya ndipfana. Sinjya ndipfana. Kuki Kuki Hotaye itangira uyu munsi, tugiye mu Buhinde. Sinjya ndipfana. Iwabo w'abami b'inkundo. Urabizi ko naca kuri iyo nanze. Mbona ndakaje burya nakubwira. Uriya akagira inkuru. Sinarenze aho ndi mu rukundo. Mr Bitendo. Ibyo byamaze ngo z'abandi turi ku isi, wenda ejo tuzataha, ntakurama kudapfa, urabizi byantoje cyane kwiyoroshya, kuremereza umutwe byo ntibyatuma dutindana, uzacika uca inyuma ubishaka, ubimishe bimenye mbikubwire, n'ubu umugabo ugasaba imbabazi, birengagiza byose nkugarure ngukunze. Girl, I love you. Ni wowe unkunda byihariye, reka mbikubwire, mbikubwire, urabizi sinjya ndipfana. Ah, ibyanjye nawe byo nta macenga na Satani oye. Kandi nkatuye abakunzi bacu aho muri hose, kabageho cyane akaririmba Mr Kazungu na Shosho, ngo ni Shosho. Abantu mwavumbuye imvugo zanyu, shosho mura shejemu agasuzuguro. Ngo ni Shosho network, Shosho arakakiwi. Abantu bose b'inzobe nka bano bagabo ndakabatuye cyane, harimo na Agnes wo mukobo, we ni black and white. Dore aho Guma Guma y'uyu mwaka izajya do. Mu Rwanda. Bamwise Lucky Fire. Ati King of Pop. Amahoro. Duse Emma. Isi hose. Nangira Kuki Kuki Hotahe. Peace around the world. Abakunzi bose b'uyu mugabo kabagereho cyane. To save the world. Abantu nka Isimbi Kamamiyo Fabiola kabagereho cyane. Ubu bariye. Junior muri Ture System kamugereho cyane, nawe akunda uyu mugabo. Igira hino nkubwire. Igihozo kakugereho cyane. Abo bavuga ngo vuga amabi. Papi Nesta, abo ni abakunzi ba Lucky Fire. Rwanda. Na Asiya. Abatubyaye. Na Mirinzogera na DJ Buraka, DJ Buraka witukuje. I like peace. Yewe. Around the world. Yewe. I pray my God. Na Mama Gaturi. Uzejye mbereke twicuza abo bose bacwendetse. That's why my people my Uyu mugabo akorera benshi umuti. Anita Pendo amukunda byo gupfa. Ruhangika utezwa inga. Hahandi n'abana bose bazi kuririmba imirongo y'uyu mugabo, usanga hakurya gato aririmba ibye, hakuno Kadubiri aririmba ibye. N'ubundi ni kumwe. Kadu Gaturi, Kadubiri, Kabido, niyo mazina y'abana ba Anita. Love yourself. I love myself. Yewe yewe yewe. We are all the visitors. Abo barabeshya bavuga ko barenze. Yewe. Nkunda u Rwanda n'abatubyaye, nkunda amahoro ku isi hose. I like peace. Iyi ndirimbo irimo ubuhanuzi. The world. Hey. I pray my God Irimo n'ubutumwa. to save the world. Guma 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 guma. Guma guma, arayijyana tu. Guma guma guma. Arayihamagaye cyose yombi musanganire. Kamucerenge, dance dance, ntufite self defense, MC Onda. Cyangwa se abahanzi muzacungire gusa i Kigali, naho mu byaro uyu musaza arabafite. Banye gukunda ifeza n'ubundi ntibizamubuza kuba mwiza, ngaho twigirire ibihe byiza. Yewe. Uyu muzika ngenda wemera, niba utabibona nzava nkwemeza. Ubonye parikingi y'indege ze do, izo ni indege ziwe do. Nkunda u Rwanda. Akorera clip imbere y'ikibuga cy'indege ze, ikibuga cy'indege aho ziparika ziwe. Amahoro ku isi hose. I like peace around the world. I pray my God to save the world. Like a fire, it works like a fire. Yewe. Yeah, in top. Yewe, lucky fire, it was lucky fire. Cheza muzika. Nkunda u Rwanda n'abatubyaye, nkunda amahoro. Uyu munsi tayari dutangiye igihinde, impinde, agahinde. Dharma Production, Yash Johari presents, bakise Kuch Kuch Hota Hai. Imenyesha iki? Hari ibiri kuza birambaho mu mutima gwanje, niyo magambo mu Kinyarwanda. Hari ibiri kumbaho mu mutima wanjye indani, niyo Kuch Kuch Hota Hai. Shahrukh Khan yakajemo cyane, yagukiniye twinshi nka Main Hoon Na, Kajol yagukiniye Fanaa, yaje muraka Rani Mukerji tumuze muri Babul n'abandi benshi cyane. Bakise Kuch Kuch Hota Hai. Kenshi agiye ukumva, ariko ngira ngo mu kumva kwawe hari byinshi wacitswe. Johnny Lever yakajemo cyane, Anupam Kher yagukiniye Gaav. Abakinnyi uyu munsi ni icya yose, muzitwaza ikindi. Abateguye ni benshi. Ntabwo filime ari umushinga woroshye, ni umushinga muremure, ni umushinga benshi bigaho: abaterankunga, abatunganya amajwi, abaririmbyi, abasobanuzi. Aho utyo. Karacyatangira. Ni ibiki biri bube uyu munsi? Amazina y'impinde muzi ni menshi, yo ndacyabigisha. Twabonye Baghban, tubona Tere Naam, tubona Kal Ho Naa Ho, Main Hoon Na, Main Dil Tujhko Diya. Tuje muri aka na Munna Michael ndetse na Baaghi na Babul. Ni igihinde, mwumva ubuhanzi nyabwo n'ubusizi. Akaririmbo karimo ahangada kabatuye. Naho muzo karirimbora, Shahrukh Khan yaguteguriye byinshi. Naho mukaza akaririmbo ego. Kuch Kuch Hota Hai. Aho ndaje uyu munsi mbahe muryoherwe byose. Ahangaha mbasi njye utanga, njye ndavuga, ariko Rurema Imana itanga byose niyo igena ibyo muzakunda, niyo ubwayo yansize amavuta mu mutwe, inshyira ikara ku munwa. Mu gutangira hano hari umeze nk'afite uwo yunamiye, hari uwapfuye. Shahrukh Khan yapfushije undi, mwitonde. मुझसे दोस्ती करोगे? Ko arangashyingura yibutse avuga ati nkeneye ko tuba inshuti. Yapfushije uwo yakundaga, bakoze mariage bombi, yibutse mariage yabo, byari akavuyo n'ubukubaganyi. None uyu munsi arimo kumushyingura. Dutangiye ashyingura uwo yakundaga wari umugore we, barimo kumutwika mu cyokezo, ndetse life basangiye yari nyinshi, anatwita arabyibuka. Ese yishwe n'iki? Byagenze bite? Baranabyaranye. Yibuka umunsi babyara akana kabo ya aha bizu akana bwa mbere, ndetse umugore amaze kubyara dutangiye ashyingura. Mwibuke. ऊपर गई है। Atameze nka se. है ना? Sibyo mukecuru? Arimo kurira, umugabo agenda akamwishe. उसके पास ज्यादा वक्त नहीं है, हमने बहुत कुछ Kumbanga yari yabwiwe, atumva ntabwo umugore asigaje igihe gihagije. इतनी बढ़ गई थी। Yavuye amaraso menshi mu nda indani. वो Nta kintu twakora. मैंने उसे Yari abizi ko azabyara nabi uyu mwana agiye kubyara, inda izamuhitana. लेकिन वो ये भी जानती थी Ariko कि ये बच्चा कितना yari yihanganye ko yari azi ko ukeneye umwana cyane, yemerewe kwitanga. अपनी जिंदगी। Yakunze umwana cyane kurusha ubuzima bwe. मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी Kumbanga w'umugore yari yakunze akana kabo cyane, yemera gupfa. इन सवालों का जवाब वो खुद Ati nkeneye ko uyu mwana nakura azamenya uwo ndi we. Ndagusigira nga inzandiko umunani. आपके पास छोड़ के जा रही हूँ। Nanditse zandikiye uyu mwana wanjye. कि Buri mwaka azajya ageza afite birthday, mujye muha urwandiko rumwe arusome. जो मैं अपनी बेटी को Izo nzandiko nanditse zirimo byose nifuza ko umwana wanjye yazamenya. की यादें बन के रह जाएंगी। Ndetse izi nzandiko zizaba aho njyewe ntari, byinshi zizamunyigishiriza, byose azakubaza aho mu nzandiko bizasubizwa. Yari abizi ko agiye kubyara ndetse inda iri bumuhitane, ariko yemeye kubyara kuko yari azi ko umugabo akunze umwana cyane. Yaje hafi y'umugore. Mu kuri kw'imanura umwana mubi, wari ubizi kuri bupfe. Rahul. Oya. ये राहुल। Nako se Rahuru, mba wimvugisha, uri umugome. Yari abizi ko inda iri bumuhitane. से दोस्ती करोगे? Rahuru, basi twibere inshuti njye nawe. Oya, ntabwo ukeneye kuba inshuti yawe, uri umugome. वादा करो मुझसे। Basezeranya ko utazongera kurira mu buzima bwawe, ntabyo ngusezeranyije. कभी नहीं। Yari ameze nabo, umugore arimo kuvira mu nda indani. वैसे भी रोते वक्त Kandi ikindi, iyo urira usa nabi kurushaho, usa nka siboruge. Tangira guseka, ariko amarira ni yose. Arabizi bamuhaye amatangazo mu kanya ko umugore ameze nabi, yakunze akana kabo, we ubwo ariyanga. Kandi ikindi, usezeranye ko nta na kimwe ngusezeranye uyu munsi ko kizabaho aho utari, uransize. है ना? Basi nyemera ko umwana wacu uzamwita Anjari. Avuze izina Anjari, umugabo ryamukoze ahantu. I'm sorry Rahul. Rahuru, mbabarire, mbabarire cyane, unyihanganire kuba nguhemukiye. Aramusize bafite akana kabo k'imfura, bakibyara umwana wabo wa mbere. Wigenda karacyatangira bakise kuki kuki hotahe, hari ibiri kuza birambaho mu mutima indani gwanje. Rahuru nuko madamu yamusize, nuko umukunzi we yamusize, rutangiye byose abyibuka arimo gushyingura. Karacyatangira, aracyari igiti k'imizi mirefu gusobanurira. है ना? Ati nsezeranya ko umwana wacu Promise me. uzamwita Anjari. Ntibwatinze hano muri Mombayi hamaze gucaho imyaka 8 ka kana ka Anjari. Hakuno ni inkumi, ndetse rwose mu nzanga agakunda show ya Pendo. Ni rwose nzabe nka Niramu, nzabe nka Pendo, yabaga kuri za TV, bandeba kuri televiziyo, nkora ibiganiro, nkunda kurya shokora, लड़कों को थप्पड़ मारना gukubita abahungu, gucokoza nyogokuru wanjye mummy की no gusoma inzandiko za mama. Hey, I'm late. Yewe, nakererewe. मेरे पापा के साथ appointment. Cyangwa se rwose nitegure ngende, papa duhure, ndaje mu kanya, cyumweru gitaha tuzabonane. Umwana ahangaha tuza kwikozinga kuri za show kuri televiziyo. Ntibwatinze, ni agakumi k'akana gato do, ni agakumi k'akana gato. Papa sasa bagiye guhura, karivumbura, ni ka Anjari shakora kapfa kwemera ko karivumbura ko papa yatinze, gakeneye kumunyuzura igipupe karagifata. Ni akana ke, mama yapfuye kera, yapfuye kavuka. Araka papa n'umukobwa we Anjari. Basi nyumva kamurakariye, papa kamurakariye. ये देखो। Kandi burya ukunze umwana, papa mama mwana wa Renati nzi amasaha 2 yonyine, ariko rwose chérie basi mbabarira. I'm sorry. Mbabarira chérie, nari ndi busy. तो मैं भी हूँ ना। Nanjye mba ndi busy papa, ariko kuba ndi busy ntabwo bituma nica gahunda ya papa. आप 거야. Wishe gahunda yanjye. Uyu munsi ntago na televiziyo nabashije kubasha kuyireba. 있어봐. 내가 꼭 Gahunda yo ahangaha yapfuye y'umunsi nzi gahunda ya televiziyo ngo atabashe kuba yareba, wagira ngo afite ikintu cya danger yahombye n'umwana. अगर मैं तुम्हारा पापा और मम्मी दोनों हो सकता हूँ। Ndetse rwose ntabwo wita ku mwana nk'uko yakabaye amwitaho, natwe mwitaho cyane mwana wanjye. Ndetse byose ndabikora, mba ndi mama nkaba ndi na papa, n'abasibye bafite kumbera umwana. Kumbe ahangaha papa arivumbura, yakinishije igipupe karagifuhira. Papa hakina nanjye basi. बुरा लगा। Papa. Sorry. Okay. Basi mbabarira twiyunge. Dore kwa kuno biyunga nuku bakanipfuna kubanga ku ruhande nyirakuru wa kana ese लेकिन वो चाहे जिस रूप में ari nawe umubyara. हमारी भक्ति हमारे Hano rwose life yarayakiriye, yapfushije umukazana, filime itangira asiga hano yiturije. बंधन जोड़े रखना बहुत जरूरी Ndetse aha muri karitsiye niwe shangazi, है ना? Niwe ahangaha ugira inama abagore bose z'imyitwarire myiza, kwita ku bagabo babo n'imiryango yabo. Ahangaha asigaye ari nyina wabo, mama w'abandi babyeyi. रूपा। Rupa Adikari. रूपा हमें Rupa. आखिरी मंत्र सुनाए। Waturirimbiye akaririmbo keza uyu munsi, tera akaririmbo ko guhimbaza kuri nararyibagiye guhimbaza. ये तो क्या कह रही है? Ntabwo azi guhimbaza ni Rupa koko pe. रूपा गायत्री। Gute koko bagira indirimbo zo guhimbaza no kuramya? अरे Eh? ये तू Bana banjye rwose ntabwo ari byo, mujye mukunda gusenga, mwigisha abana banyu gusenga. Ibyo utekereza n'ibyo uvuga nibyo n'abana bacu nabo bazakora. Uko uri niko nabo wabyaye bamera. Akirangaza umwuzukuru we, abaha icyerekezo n'urugero rwiza. ये मेरी पोती। Haje Anjari. Bita icyuki nyirakuru, bose bareba Kristo nyirakuru icyuki ngo ni sexy. Ah. किसने सिखाया? Nijya kwigisha bunyita icyuki ni papa, papa caho arikomereza. Sasa uwigisha abahanaho ikigwa nawe ubwe mu rugo rwe byarakomeye, abana b'ahangaha bamwita ngo ni icyuki, ये कब है? ngo ni nyiraburyohe. तो Kumva akana ahangaha kiteguye anniversaire yako ntibwatinze. Iterambere ni ku ishuri, buri mwana yo yiga inshingano aba ari nyinshi. Hano haje papa Nirahuru na nyina, ndetse abaje bicaye imbere ya Rufendeke Segikubo Wizi. Niwo munsi w'akanya gato duha abana umunota umwe ngo bakompitinge. Mbanga Rufendeke ariyumva cyane, umwana wanjye arabarenze bose, umwana wanjye arashobora mu kuza kunisha. Sasa arabona muganira bagutera inshi, baramudiha, aramudiha, aracyamwumvishwa umwana barenze. Hako Rufende wakwihanganye ameze nka Rabaji. Rabaji muvugana ko bitigishi iyo asetse urirukanka ugira ngo umuhunge, aramukubita nanone. Wumva umwana wanjye kadasigaye gatoya, ntabwo serekera aho ngaho twabyumvishije. हमारी जसू तो हर साल जीतती है। Uwo mwana wacu Jesu bose agiye kubatsinda, afite talenti. Thank you. Umwana wacu niwe w'umuhanga Jesu cyangwa Jaswinda. None se watuje kubona Anjari ahari? Nanjye araba uwa kabiri, uwanjye aba uwa mbere. Sawa, araba uwa mbere uwanjye, yego ntacyo twabyemeye, ngaho bigumane. Habanje umuhanga bose bizera agira icyo avuga. Bibutse ka Anjari karashabutse, twatangiye imbere ya televiziyo kirikodinga imbere ya kamera, gakini kabe nka Anita Pendo kamenyekane mu kuvuga imbere है पूजा। ya rubanda. आज सुबह वाहिगुरु की पूजा करते हैं। Sasa ahangaha uyu munsi kano bagahaye topic y'isengesho. इससे वाहिगुरु खुश हो Rwose ngo gusenga papa arabikunda cyane, ngo bituma Imana inezerwa ikaturinda. कहते हैं। Mama yarambwe ngo gusenga bituma rwose nyogokuru anezerwa, बड़ा maze tukazaba mu nzu nini cyane. Akana karaha. जो आप Sasa gusenga पूजा बात nanone mu gusenga ye umwakiteri nkunda cyane ukina filime, umwagitirise friend का नाम। Nkunda Mukantabana. Okay, thank you. Karababeshyuye cyangwa akavaho n'akana gatoya, dore ba mbere w'umuhanga ahangaha. Abana batoya bagira ngo basume uko mugenzi umwana w'umuhanga, basi mu mutwe hari ikintu kimurimo. Niyo yavuga ibintu biterekeranye gusa, basi agira ibyo avuga agaragara ko basi abasha no kuvuga imbere y'abantu. Ntabwo ubundi umwana avuga byinshi bihambaye, icya mbere ni ukumukunda gusa ukamuba hafi, yavuga ibiterekeranye aguma ari uwawe. Sasa ahangaha barahabwa topic: tugwaye avuga ku isengesho urivugeho, tugwaye avuga ku ihene uvuge ku ihene icyo ari cyo uyiziho. Hano akana bagahaye topic yo kuvuga, banza bagahaye topic ikomeye twibajije byinshi, natangira asigaye uvuge. Bagahaye topic yo kuvuga iteye ubwoba, ngira ngo kuri ko dore ngo umwana arahinduka mu maso. Ntabwo nzi impamvu atavuga iyo ariyo. Bagahaye kuvuga kuri mama, kandi mama wako yapfuye kera, nikanamuzi. Sinzi ukuntu wavuga umuntu utazi, wahera he uri umwana? Kati mama ma nyirakuru na se bareba katangiye kurira, ntikazi nyina. Imyaka baye 8 kavutse, kararira. Mugenzi ni ka Anjali, ati mumbabarire, munyihanganire. माँ। Ndati mama, ese yaje avuga afashe umwana we aho atabashije gutera intambwe nk'umubyeyi ahabe mama. जो हमको इतना प्यार Ni umuntu udukunda cyane. कि कभी कभी हम खुद उस प्यार को समझ नहीं पाते। Ndetse ari umuntu udukunda aho benshi माँ वो है tumva niyo mpamvu dukunda iyo ariyo. जो हमको एहसास दिलाती है कि हम कितने अच्छे हैं। Mama niwe muntu utuma buri wese mu isi tumenya impamvu turiho n'impamvu turi beza. हमसे अच्छा और कोई है ही नहीं। Ndetse agatuma tumenya ko muri iyi si nta wundi uturuta. जिसकी खुशी हम Ibyishimo bya mama biba mu kumwenyura kwacu, का दुख हमारे दुख है। ndetse agahinda kacu kaba mu gahinda ke. माँ वो है जिसके बिना हम जी नहीं सकते। Niwe muntu wenyine muri iyi si wabaho. माँ, माँ सब कुछ है। Aberaho twebwe, mama ni byose. बस हमारे पास ही नहीं, Ariko twe ntabwo tumufite. लेकिन हमारे पास Gusa ni hahandi और वो भी काफी। dufite papa, kandi nawe ni mwiza kuri twebwe. Ndati yego, nibyo koko. Ngaho mpobera mwana wanjye, yambi. Ebana, uransinze, uransinze pe, ubaye uwa mbere. Ati ntabwo mama ahari, ariko papa arahari. Ngaho yambi mwana wanjye. Yahobeye akana ke, ni Sharukani, amazina nyakuri Sharukani. Kumba ahangaha mu rugo akina basikete, akina basikete, mama yaje arira. पता है राहुल, Rahul, uribuka? अपने शर्मा जी है ना, शर्मा जी। Uka Mr Sharma, uramwibuka? कौन शर्मा जी? Yahamagaye ehe, iki? सोची Wa mushuti wacu umuturanyi. है। Nta rwose, yaduhaye proposal y'iki? मेरे लिए। Yayihaye ngewe proposal. हाँ। None se wayemeye? हाँ, वैसे वो कह रहे थे कि लड़की बहुत सुंदर है। Nta rwose, yambwiye nyine ngo ufite umwana mwiza w'umuhanga. बात कर दिया। Ibyo nabyanze byo kunera imitoma yabo. हाँ। ठीक किया। Aha rwose munyezaganira na nyina ku by'umwuzukuru wabo, umwana we. हाँ माँ। हाँ, तो फिर मैंने ठीक ही किया होगा। मैं वैसे भी कौन सा काम गलत करती हूँ? हर काम ठीक ही तो करती हूँ मैं। Ndetse rwose mama baba bonyine muri iyi nzu n'umuhungu we n'umwuzukuru. लड़की सुशील है तो क्या हुआ, सुंदर है तो क्या हुआ? Nta rwose, umwana se umuhanga anashoboye byose, undi ni ikibi? Amaherezo ni ayahe? यहाँ किसको शादी करनी है? N'umwana ajya ari umuhanga. लड़की पागल है, मुझे फोन करते रहते हैं, परेशान Ariko rwose ntabwo nashaka umwana nk'uyu nguyu uturutse mu muryango utarimo umubyeyi gore. नहीं करते, मेरे पीछे क्यों पड़े? Mama ahangaha aritonganya, ndekura, ndeka, ndeka, ndeka. Umuhungu yaza gushaka undi mugore, mama arasinzira. क्या हुआ माँ? Mama, ariko si mu gihe nshaka kuvuga ni iki? पता नहीं राहुल। Ndetse umuryango wanjye ntabwo wuzuye, Rahuru. Umuryango wacu ahangaha urimo icyuho. आप हो, Urahari, मैं हूँ, ndahari, Anjali है। Anjali arahari, none मुझे तो अधूरा नहीं। gute umuryango ntabwo umuryango wacu wuzuye ngo urimo icyuho? है। Ndati दोस्तों के iyo साथ ngiye mu nshuti zanjye usanga bose barekarama ku bakazana bo, babaganiraho, bavuga abakazana babo, सकती। ariko njye ntabwo mfite uwo kuvugaho, nkeneye umukazana. ये तो बहुत बड़ी problem है। Ah, rwose ni ikibazo gihambaye mama pe. आपको बहुत None चाहिए nkeneye umukazana harya आप उसकी बुराई कर सको। wo kujya urekaramaho ndetse ukanamuvugaho mu bantu, eh. नहीं बेटी। Ndate wowe mwana wanjye, मुझे तो सिर्फ तुम्हारी njye nkeneye impamvu yo kukunezeza wowe nk'umwana wanjye. मैं तो खुश हूँ। Ariko ndanezerewe mama, I'm happy mom. तुम दूसरी शादी नहीं करोगे? Ese kuko ntabwo uzongera gushaka undi mugore? Mbwiza ukuri. Yanze gushaka umugore nanone. एक ही बार की थी। Ndate mama, एक बार बार mu isi umuntu abaho rimwe, agapfa rimwe, शादी भी एक ही। akanashaka umugore bwa rimwe mu buzima, arongora rimwe mu buzima, और प्यार भी एक ही बार। Ndetse ikindi umuntu akunda rimwe, atagira irya kabiri. बार बार नहीं होता। Rero ibi ngibi dukora ntabwo bisubirwamo. कुछ संभाल लोगे बेटे? None se koko kuba Angela yameze gutya umwana wawe birakunezeza? Bitekerezeho. क्या हुआ उसको? Gusa kandi Anjali yabaye iki? एकता। Koko wumva Anjali adakeneye umuntu yita nyina? Tangira kurira. Ndati ntacyo abaye, umwana ameze neza. She's just fine, ameze neza. We ntabwo yumva impamvu yo gushaka undi mugore. Uyu mwana जो मेरे पास afite ibyo njye ntafite. उसकी माँ की चिट्ठियां। Afite inzandiko nyina yamusigiye. Kumba aha ngaha amasaha bwarakeye, tugiye mu wundi munsi. Ka Anjali ni umunsi wa anniv yako. Happy birthday, Anjali! Kihaye joyeux anniversaire, umunsi mwiza w'amavuko. Kaza ku ruhande bagategurira kuno za cadeau nyinshi. Ni akana kamwe mu rugo, umuryango wose ukitayeho, ntabwo ari abana benshi. Kumba aha ngaha cadeau ya mbere uta izindi ni urwandiko bakandikira. Hano hari urwandiko rwa munani. Mbibutse, nyina yasize inzandiko umunani, aho umwana we buri munsi azajya asoma urwandiko rumwe ku munsi w'amavuko we. Happy birthday. Ati happy birthday, Anjali. ये हो गई हो। Uyu munsi ufite imyaka 8. ये तुम बिल्कुल अपने पापा Nzi ko byanga byakudusa nka so. जैसे, वही चेहरा। Guseka, amaso ameze nka ya so. मैं आपके दस Oya, ngenda asa nka mama, ntabwo asa nka papa. Tell me, Anjali, क्या तुम्हारे पापा अभी भी रात को जूते पहन के सोते हैं? Ese so atajya kuryama yambaye inkweto? बस कब जाएंगे? Nta rwose, ntabwo arahinduka. You're a big girl today, Anjali. Uyu munsi umwana mukuru, Anjali. बातें मैं तुम्हें Niyo mpamvu ibyo byose kuvugira aha ngaha ngiye kwandikira, तरह समझ nzi ko uri bubisobanukirwe. आज मैं तुम्हें एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। Uyu munsi ngiye kuganirira inkuru. मैं हूँ, Iyi nkuru मेरे पापा हैं। Ya so nanjye Anjali. Na Anjali. Anjali. Anjali sasa akandika Anjali, hari undi mu Anjali wabayeho mbere hose akana kataravuka. Ahangaha ise akiri umusore, akiri muri koleji, akiri umunyeshuri. Iyi ni inkuru ya nyina ngo na se na Anjali. Hakuno papa yazaga kenshi muri basikete kwitoza. फिर से late. Watererewe. सुबह सुबह। Watinze kuza, wakererewe. उठा नहीं जाता या तुम Yaje gukina. हे राहुल खन्ना किसी से नहीं डरता। Na Anjali nyirizina किसी नहीं। Bagiye kuba batuganiriraho. लेकिन अंजलि शर्मा से रोज basketball. Icyo gihe rwose uyu munsi Anjali yongera gutsinde, kenshi yagutsinze. Baje mu myitozo, ni Kajori na Sharukana, amazina nyakuri yabo bombi. रोज यही कहते हो। We'll see. Uyu munsi yongera ngo amwemeze, ndetse aha ngaha buri munsi umukobwa aramukosora. Umukobwa ateye nk'abahungu, akina imikino yabo, kandi abahungu rwose aha ngaha kuri kimbeho arabahangayikisha. Baje muri basikete, karacyatangira. Ni inkuru ya papa na mama na Anjali mushuti wabo, mbere y'uko umwana avuka, bakiri ku ishuri, papa akiri umunyeshuri, bakinaga basikete. Rwose aha Anjali araka kavuyo, yewe yewe, akamutsinda. Yarateye nk'abahungu, ari umunyakavuyo. Ndakwica njye uyu munsi, ndakwica. Rahuru yivirayo. Rahuru aracyamutsinda, aracyamutera ibitego icya yose. Yewe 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 yewe, aka ni akanyakavuyo. Dore umujinya, dore uburakari, araka baracyamwongera. Sasa nawe ballon yayigwiriye, do yayigwiriye, ariko yayigwiriye nakubita gipira ndaguteye. Ahangaha ni gipira ndaguteye, gipira ndaguteye. Aridunda, aridunda, barayidunda, bayijyanye kare, bayimutwaye kare. Arimo aradunda idahari. Ngaho vayo nkwereke, vayo nkwemeze. Ni umukobwa yabonye byanze, aramusunika. Ese kegari we, aho twahereye mutwiba, kankwereke sha. Kirangije, yewe yewe, kirawutsinda, kiramwibye. Araka ndagutsinze kabisa, ndagutsinze pe. Kano kararakara, ha kararakara uyu mushinzi. Cheating तो मत करो। Nimba utakira basi winyiba, njye ntabwo niba. Kirirakaza uri cheater, cheater. Uri igisambo, uri umutubuzi, uri uraniba. Ntabwo niba, uri igisambo, uriba. Baraziranye, ni inshuti magara. Ntabwo ni igisambo, uri igisambo. Ntawe utinya mugenzi we, ntabwo batinyana. Aramugoronzora, arakagoronzora, arasakuza, afata mu matwi. लड़की मत बुलाओ। Actually, you're right. Sasa aha ngaha लड़की हो ही नहीं। Yanga ko mwita umukobwa. लड़कियों की तरह नहीं हूँ जिनके Ntabwo rwose ndi umukobwa, ntabwo meze nk'abandi bose banze gutereta. हाँ, लड़कियां में N'imburamukoro. Right, yeah. Sasa Rahuru we ngo ni mwiza, baza kumwihomaho, ntabwo ari ubatereta. तो थोड़ा सा कम है ना, तुम्हारी मूछें बड़ी। Barashwana nga bajya kutukana sasa bose barakocorana. I don't like it. Uri kabi, nanjye ndi nawe, nawe uri kabi, ntabwo njye nanjye singukunda. Ziba nawe ziba. Bahora bashwana buri munsi batukana, ni mu ishuri. का फिर से झगड़ा हो गया। Ndetse rwose usanga buri munsi inkuru nuko Rahul na Anjali bagiye barwanye. Rahul और Anjali. Buri munsi bararwanaga, niyo nkuru mu kigo hose. लड़का है। Ko Anjali na Rahul barwanye, barakuranye. Sasa akana ka Anjali, dore uwo bakitiriye ahangaha w'umunyakavuyo do ameze nk'abahungu, we ni indwanyi karahabutaka. Ya. से मैं क्या कहूँ। Ndetse akaririmbo hakuno ni ugusererezanya, narakarambiwe njye, kantesha umutwe njye, karandakaza, ni agasazi, karasaze. He's your best friend. Ariko ni inshuti yawe magara ndetse. He's your best friend. Murakundana, ni inshuti yawe magara. Ni Rahul na Anjali bajyaga batukana buri munsi barwana, kandi umwe yataje undi akamukumbura. Araka ni agahungu mu bandi bahungu, ni ka Kajora, amazina nyakuri kaje ari Anjali. Intambara zabo bageze aho ngaho n'umukuru w'ikigo arazimenya, atari uko bangana ariko ibyabo ari dondi dondi. Kwakuramukanya ni indamukanyo yabo ya kera ya Anjali na muzehe Rahul Kana. Ndetse rwose usanga siporo za buri munsi zidashira. Hi hi. Byose ni ambiance. ये लड़का हाय हाय रे हाय। लड़का नादानियाँ क्यों पूछो तो हाय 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 रे हाय, ये लड़का हाय हाय रे हाय। Karacyatangira kuki kuki hotahe. नादानियाँ क्यों। Kugira ngo abari hanze nimuzubare, ntacyo mwatanzwe. है कभी झगड़ता है। Rimwe bararwana bagatongana, kujya kure ye byaranze. लड़का है। Ni umusazi, ni amagambo y'indirimbo. Umuhungu ni umusazi, ni umusazi. Ya. लड़का है दीवाना। Wanga mutuka, undi nawe aramwibikira, nawe araje amuhe dore yewe. हाय रे हाय ये लड़की हाय हाय रे हाय करती नादानियाँ क्यों पूछो तो हाय, कभी ये हमसे लड़ती है कभी ये करती है करो दूर से छेड़खानी, ये लड़की है दीवानी है दीवानी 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 दीवानी, ये लड़की है दीवानी है दीवानी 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 दीवानी। Kumba ahangaha mu kigo kujya gutembera bisi itarimo Anjali na mushuti we ntabwo iba iryoshye. Kujya muri pikiniki batayijemo ibibishye mu kigo, bari babazi, bari bazwi mu rusisiro hose ko ari inkubaganyi, ni abasazi ebyiri. Ya. Ahangaha muri siporo iteka baba bari imbere, kandi umukobwa ahangaha yanikira igihungu do. इसकी बातें यही जाने कोई भी तो जाने ना। Hakuno ambiance ni yose, bahora bikinira. Uyu ni nk'umuhungu, ni agahungu mu tundi do, story za buri kanya bapingapingana do. Yareka reka sijya uva mu bakobwa wowe ya ah ibyo ukibireke. Ni abarara ebyiri, ni abanyakavuyo. Ndetse ni Anjali ubu ni ubuzima bwe yaciyemo na Rahul. Nibutse ni inkuru bari baganira Anjali mutoya. Ya. Arimo asoma inkuru banditse akiri uruhinja. Ewana kabisa ibyabo do ni akavuyo gusa gusa, ni ababesito kumbanga ku ruhande sasanga muri internet z'abakobwa. Dore ahangaha animatrice. हाय अल्लाह। Animatrice हाल बना रखा है इस कमरे। Yaje ahangaha atongana, abakobwa be nta masuku nta ki, ntago bazi kwiyitaho. ये क्या। Niyo mpamvu nta n'umuhungu bakunda ke. बोलो छरपति बोलो छरपति। Batunganyije imisatsi bajye mu bahungu bakunde cyane. मैं कह दे। बेटी। Niyo mpamvu nta muhungu na n'umwe ujya ibitaho muraho gusa कैसे पति byarabashobeye. पत्नी। Ese andi mategeko dukore ikibasa abahungu badukunde? अरे अल्लाह। Oya, ambara neza nyine, abahungu bakunda umuntu wambaye neza. बोलो ना मुझे। Oya, ambara neza. हाँ। Wikwize. Please. Abaho ibanga rituma abahungu babakunda, bakeneye ibanga. लड़की तो Abahungu लड़कियों की bakunda rwose umuntu w'umukobwa bitewe n'imyitwarire ye, ukuntu atambuka, हो जाते हैं। Bose bakajyaho, ukuntu avuga, yewe baramwigana. नहीं पता। Baramwigana. अब बोलती हूँ तुम सब। Agarura ubwenge kabo kwangiza abana b'abandi. जैसे कोई दुकान हो। Abaha imico mibi akiri aho baro mu gutwi. Haje umunyakavuyo, haje Anjari. चलिए, ये सब क्या हो रहा है? Sasa Anjari we yambara nk'abahungu. It's cool. Bwa rimwe abe umukobwa byaramunaniye rwose, bwa rimwe basuze bagakobwa kwambara nk'abahungu birakabije. के जैसी नहीं, फिर भी थोड़ी। None ube nk'abana bagenzi bawe basohotse nyine. तो वही बात। Aya, kare kare kanjye mvangiye gutyo, ubundi birampagije. Rahul को फिर से हरा दिया ना। Maze uyu munsi nongeye nsinda Rahuru. ये तो दूर। Rahuru ujya umugendera kure. He's my best friend. Ntabwo ni inshuti yanjye ndetse ni ishumi yanjye, he's my buddy. देख, पता ही नहीं चलता। हाँ राहुल, please never. अच्छी। Ndetse rwose kuvuga nabi ahangaha Rahuru ukabyanga kubi. चुपके से। Ngaho rero ahangaha muha ko kurya yirwaneho, yamuhaye bizu. Sasa mu kigo rwose nuko kimereye, ni koleji, abanyeshuri nuko zambara. Haje umukuru w'ikigo araka anupamuke n'amazina nyakuri, yaje ahangaha ari principal, yanga abanyeshuri bambara nabi, bambara impenure. Kumanga dore mwarimu Miss Buriganza nawe yaje aryambaye, kandi mwarimu ahangaha Mummy से शिकायत करो। Akunda imitoma y'abasore. Boys को एक Abana bambaye impenure nk'izi ngizi ndazanga, nanga impenure. Ariko nkawe we navuze nta kwinjira mu kigo wambaye impenure. Kumbe ni icyuki cy'umwarimu. Ayayayay, muzakunda ibyuki, yabonye hakunda icyuki yo. Abura icyo avuga imbere y'umwarimu, kandi yambaye mini, kandi mini mu kigo ntabwo zemewe. लेकिन ये तो आजकल का फैशन है मनोज। Ntabwo si nk'ibi bigezweho, niyo fashion igezweho, kwambara imyenda migufiya nibyo biri hit muri iyi minsi. Ntabwo se Miss Buriganza iki chérie, chérie wigeze chérie, dore ijambo chérie uri mukora ese rwose uyu munsi ubyumva uteze yatugize mana we uri kwita uri wacecetse, oya, ndi cute. और मेरी cute. Sasa ijambo cute na quiet arabivangavanga. कि अगर आप इस तरह Na quiet. में expose करेंगे। Ariko rwose ukuntu gutya wambaye imbere y'abana nk'aba ngaba ntabwo ari byo. Abana se njye ntabwo ndi umwana? You are. Wowe uri igihinja, uri muto cyane, bakunda imitoma. तुम बहुत बोरिंग कपड़े पहन। Kandi abagore ku mitoma bagiye kure, iyo yaba ashaje mwite akuki anezerwe. जब तक तो Mrs Malhotra alive थी। या। Avuga ati rwose meze nk'aho ntakikunda abakobwa kuva Miss Malhotra yapfa umugore wanjye. Really? Narahindutse, ntabwo nkizi n'ibigezweho byo kwambarwa n'abagore. What do you mean, क्या फायदा? Sasanga principal w'ikigo yapfushije umukunzi we. Mr. Ni principal wa Malhotra, none se ko warapfushije uwo wakundaga, ariko se njyewe si mari buriya nta kuntu twagira tukagira, urabyumva ute? Yewe we, njye nawe ciki ciki ciki, yego, ayayaya kabisa, dore uburyohe yaje aha, dore ibyishimo, dore ibyishimo, abonye rinye y'icyuki. जब भी मिलती हो डरा। Kubangaje ka mushuti. क्या कर रही हो तुम? Uyu ni umunsi wageneye inshuti zawe, uzi akantu ko kwambara kuboko. आपकी दोस्त भी हूँ। Nubwo aha ngaha ari umwarimu we gusa nk'umunyeshuri amukunda cyane. क्या बात है sir? Ni ka Anjari, abantu bose baragakunda, kahaye principal kado. ऐसे ही generally. Ariko se n'iki ko wishimye cyane principal, n'iki cyakunejeje? मेरी बेटी वापस। Icyanejeje, umwana wanjye agiye kuva ku ishuri. टीना। Umwana wanjye Tina अरे आज aragaruka avuye हाँ, वो वहाँ London, में पढ़ती। yiga Oxford University. University, वाह। Oxford, mana we, university ikomeye cyane. वही रहते थे, लेकिन जब Yabaga ahanga umwana wanjye, ariko nyuma y'aho nyina yapfiriye नहीं लगा। Ni agakimbo yagiye kure cyane yanjye, yagiye kure y'igihugu. के साथ वापस नहीं आई? नहीं, उसे अपनी पढ़ाई पूरी करनी थी। Yagiye rwose kugira ngo yige asoze amashuri ye. फिर मुझे उसकी बहुत याद आने लगी थी। Ariko ndamukumbuye cyane. College का आखिरी साल Twapanze ngo college में खत्म कर aza n'ubundi yiga ahangaha. Oxford University. Ubundi aha ishuri ryacu nawe bitandukanye na Oxford, bijya kunganangana. मेरे बच्चे तुम Aza yigira ahangaha umwaka we wa nyuma, abe hafi ya se. Friendship. Ni mukobwa we. Thank you sir. Ndetse ngo uyu ni umunsi w'inshuti. Unbelievable, हाँ। Kumba ku ruhande hano hari uganira, Imana uzi ikintu cyambayeho, maze Rahuru yamaye akantu ko kwambara ukuboko ngo ni inshuti ye ya mbere akambitse, yamaye ka kado ngo ni inshuti ya mbere akunda kurusha izindi, kano karabyumva. जानती हो संगीत? हाँ। ये फ्रेंडशिप है, मैं सिर्फ तुम्हें दे रहा हूँ। रो रही है। Sasa Rahuru afite umuntu yahaye agakomo yambare ku kuboko, inshuti ye cyane yemera, kumbe Rahuru ni ibandi. संगीत। Afite hakurya akukiye ahaye agakomo, yaje ahangaha ahina kandi umva icyuki. मैं सिर्फ तुम्हें Imbere y'Imana buriya niyo inshuti ya mbere nemera, mpaye agakomo ka mbere na mbere. Really Sonia, Ni ukuri Sonia, सबसे ज्यादा rwose umbere inshuti nziza uruta bose namenye. Navugijwe kuri Rahuru, yego. और Rahul Mana Rahuru, बोल रहे हो ना? Mbwiza ukuri Rahuru, kumva ahangaha yabonye undi. मेरा नाम सो Abona Taniya hakurya. Oya, ndi Sonia, ntabwo ndi Taniya. देखा Ego, mbonye ku maso hawe. तुम्हारी आंखों Ndanibagirwa amazina yawe akancanga. I just can't believe this. Mana Rahuru, ukuntu uri ni bogare, njye ntabwo narizi ko mbanga Rahuru mu kigo ari umuhehesi, bose abashyiraho icyarimwe. Oh Rahul, Rahuru we. oh Rahul. Rahuru mwiza, kumva ahangaha agakoma amuhaye, afite udukoma twinshi agiye kwirirwa uyu munsi wose abambika, kandi bagahambwa tuva we kuba nkwaye kano gakoma niwe wa mbere ngahaye, abandi bose natubimiye. Dore ahangaha udukomo yagiye agura ikarito yatwo. Sasa Anjali yaje kumuraburiza uwahaye agakomo ngo niwe agahaye wenyine rukumbi, uyu munsi yaduhaye benshi. Rahuru we karamuraburije, afite udukomo twinshi. नहीं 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 नहीं। Kumva ahangaha ka Sonia Hey, kabonye ko ari umubeshyi. Yewe Taniya. Maniya. Taniya we. Taniya. Harya witwa nde harya? Ntanabazi n'amazina yabo, we bose ashyiraho. मेरा आधा घंटा waste कर दिया। Kano karamuraburije kandi yangije umwanya we. In stupid लड़कियों के पीछे Ntako sizi nshinzikazi z'utwana wirukanka muzi shaka niki? क्यों जानती? Ntabwo nyanze wirukanka. Okay, sawa sawa. एक लड़की ढूंढनी। Bashaka umwana muto w'umukobwa w'umuhanga ufite n'ubwenge, mukundane. जो खूबसूरत, Ufite ubwiza n'ubwenge. जिसका दिमाग। Beauty and the brains. कहाँ मिलेगी मुझे ऐसी लड़की? Ngira ngo rwose kubona ntabwo byoroshye, waba ari mwiza afite byose. Kumanga mu kigo aruhinjiye. Time pass करता हूँ। Mba ndanga nyine mbakiniraho, ntabwo nse mbigenze, ntabwo ndabona uwo nkunda bya nyabyo. Hano mu kigo hari uwazaga uwo twatangiye है कि मुझे अभी ari we ubyara akaza gupfa. कर Sasa gute bahuye? Mwitondere filime ahangaha, mwitondere gake gake murebe. दिल में कुछ होता है। क्या होता है? Ati rwose uko mbaye mbonye uwo nkunda, byinshi byambaho mu mutima nkanahinduka, mbaye mbonye uwo mwiza ufite, ndetse mbaye mubonye. तुम नहीं समझ। Icyambaho ngira ngo we ntabwo wacyumva. Ntabwo Rahuru arabona uwo akunda ko bya nyabyo, abandi bose arababeshya. तो सब देख। Nimbona uwo rwose nkeneye muri iyi si angezeho. Kumbanga mu kigo hari uwinjiye ikigo, hari uwaje. जब वो रुके Nimba ubona ngira ngo n'ibihe byahagarara, uwo niwe nshaka guhagarika ibihe, isi yose ikajunjama, wa wundi umwenyura nta yamwenyura. तो क्या करोगे? Bikagenda bite? Uzakora iki numubona? मिलेगी तो क्या करूंगा? Nimubona uwo nguwo nshaka, uzakora iki nyine? उसके सामने झुक Nzapfukama hasi imbere ye, अपनी बाहें फैला maze के ntandukanye amaboko yombi, के maze mubwire nti: "Uwo uri we wese, wa mukobwa we, Love you." ndagukunda." Akibivuga yagonze umuntu hakuno, mukobwa mwiza tumuzi nka Rani Mukerji cyaramugonze. Dore umukobwa mwa bantu mwe, Imana ikunda abahungu. I love you. Ndagukunda ngwiki? Don't be. Umva, ndagukunda. Excuse me. Yewe, uribeshye, umunyakavuyo we atera imitoma bose abonye. Kumva kano karamuvumbuye, ni Tina, umwana wa principal, mukuru w'ikigo. Aha tayari mbonye undi wo guha akantu nkahita nkamwambika, kiza hakuno. Rahul. Hi. Kikamwambike kimubeshye. तुमको कैसे? We bivuga byinshi aha rwose. Uyu munsi mfite hano principal, umva, wivuga rwose amazina yacu kigoryi ngo ni principal cyacu kiboneye. बड़ा फर्ज है आजकल। Yemwe ko uri mushyashya hano? अभी अभी London चाहिए। Aha rwose avuye muri London, yakusubiza gute avuye muri London? Rahul आज Umva, uyu munsi mu gitondo principal कहा ना उस navuze ngo principal wivuga iriya njiji y'umusaza y'uruhara wivuga ahangaha. तो Tina. Kiramutuka. London. Tina. तुम कहाँ? Ah, wigiye muri London, yigiye muri Oxford. Kano kabivuga ni ka Anjali. Erega byose principal. Hey, please. Umva, navuze ngo wivuga iriya ncecetse y'igisaza y'uruhara wivuga hano. हमारा बहुत कड़ू principal है, उसकी चमची है। Gatangaha dufite rwose umuntu w'igisaza Correct. cyataye umutwe ngo ni principal तो यहाँ college. kiyoboye ikigo cyacu. Bakiri aho hari uwaje, haje principal nyirizina. Sasa Rahuru nazi ko ka Tina ari akana ka principal, ariko byamenwe na Anjali. Dore cya kibazo ngiki. Mwaramutse. Good morning, darling. Bite inshuti yanjye? College में short skirt पहनना मना है, पता है? Amajipo nk'aya ngaya magufi ntabwo yemewe mu kigo. Erega rwose mvuye London. Undi aritambika. Packing भी नहीं की। Ntabwo najya mu rugo. We ceceka. May I? No. We ceceka. देखिए क्या है कि टीना का Ntasanga aramuhungisha. Karila. Arebe rwose muzehe, uyu munyeshuri asanga ni mushyashya, ntabwo akiga kimenyereye, avuye muri London, ntabwo aratanga ajya gupakurura ibintu iwabo, ni kizwi ngo ari se w'umwana. Packing का टाइम भी नहीं मिला। Kimutera injuga mu nyine हाँ सुबह। gikize icyuki. Sir, मैं टीना को बचपन से जानता Ah, rwose umwana nari muzi kuva kera tukiri bato, twarakuranye. Mwarakuranye? Really, Papa? Papa, twarakuranye pe. Avuze papa kirikanga. Papa. Sasa uwo yise ngo ni umusaza w'igitwe cy'uruhara ne papa w'agakobwa yamutukaga. Rahuru arakotoye, arakotoye we, yatukanye. About your future. You take care, sir. Ngaho bana banjye, musigare musangira. Oh, shit. Ararara, ndakotoye musaza, ndakotoye. Yeah. Karame. वो बुढ़े हैं। Ngo afite igitwe cy'igihara, ngo yumva nabi, ngo ni icy'intazi gisaza. Smart है? हाँ। Sweet है, sweet. Atutse se? तो है, लेकिन Ariko rero ntabwo ari umuntu mubi. Karikomereza. Sasa Rahuru ni iki? Happy Friendship Day. Numvaga rwose ari umunsi w'ubushuti, nawe ukwifuriza mwiza w'ibyishimo. भी तो मिले हैं, दोस्ती तो दूर की बात है। Ariko ngira ngo ntabwo ni inshuti cyane bigiye kure nk'uko ubikeka, ntabwo nzi bigiye kure. Ayiwe mana we, Rahura abonye icyuki, Rahura abonye icyuki. Aka ni kamusheti. Ni iki se? Hari ikikubayeho? मेरे type. Oya, reka reka reka, ntabwo namukunda ngewe, ntabwo nakunda inyatsi nk'iriya. London में पली बड़ी हुई है। Abana bavukiye hanze ntabwo njye mbakunda, baba bari ahari ibintazi. वो होती है जिसे घर में Njye mbaye ndukunda nakunda umwana w'ahangaha mu gihugu cyacu. ना, she is not my type. Reka reka rwose, ntabwo ari type yanjye, ntabwo namukunda. मैं कोई नहीं मिलने वाला। Reka iteka uhora umbwira buri munsi ngo ntabwo namukunda, kandi bose baje bari inyuma yirukanka waherebye. तुम तो हो। Erega umva, ngaho tugende. कोई और नहीं मिलेगा तुम्हें Bo ni abanyakavuyo, buri munsi usanga arahura abona ibyuki akabituka imbere ya ka Anjali. Dore ko bagenda bakina mu mihanda, ni mw'ibyana bitoya ahangaha mu kigo. Rahuru bose baramuzi, niwe munyakavuyo. Kumva ahangaha waje bise ngo ni Tina, aratambuka bose bakajyaho, ingendo ni imvaburayi. Hey, Tina! Kandi mu kigo iri mushyashya barakunyuzura. Hano haje hakuno ka mushuti. ये हमारी कॉन्सेप्ट मेथड है तू ना। Thanks. Kandi rwose ni ka Anjali. मैं तुमसे कुछ पूछ Ese Anjali, ngiye ikintu nkwibariza iki. ये सब मुझे घूर घूर के क्यों देख रहे हैं? Ese kuki bose barimo barandeba? अब लड़के तुम्हें क्यों घूर घूर के देख रहे हैं? Abahungu impamvu bakureba ntabwo uyizi se? लड़कियां ये जानना चाहती है कि लड़के तुम्हें क्यों घूर घूर के Nyine baribaza umukobwa nkawe kuki abandi bakureba, nabo bagahitamo kureba, ndetse bose niyo mpamvu bakureba. Karamucanga, ni akagoryi k'Imana. या तो फिर राहुल की बात करो। राहुल, वो जो कल, he is my best. Umva rwose, humura, ahangana kimwe cyakubaho umfitanye, ufite na Rahuru duhari twembi, ntawazagukoraho ahangaha mu kigo. Iyo duhari ntawakwiyongoza. Akira wa Rahuru avayo. Dore Rahuru nguriya, umugeze inshuti, nta n'umwe bazakunyuzura. Hi. Bite bite? हमारे कॉलेज का एक rule है। Ah, hari rwose usanga mu kigo cyacu hari amategeko atugenga. नए student को Iyo haje umuntu mushyashya araririmba. You Iyo uje uri umururu ukora mu nganzo. ये प्रिंसिपल साहब की बेटी है। तो क्या? Ariko rwose Rahuru, rwose ngo uri umwana wa principal, umwana mukuru w'ikigo, umva. हम अपना rule. Amategeko yacu ntago wayarengaho witwaje icyo uri cyo. Right. Sibyo? Abandi bati nibyo. Shut up, principal. Rero umva, ceceka wowe, funga umunwa Anjali. Tina. Tina. Tina Malhotra. Tina Malhotra, avuga rwose usanga nk'abongereza, maze amwigane. Yegerayo wowe Gasiya, ni mushuti wiwe. Oxford University and all, eh? Ah, wigiye kuri university ya mbere ikomeye cyane, London Oxford University. देखो। Kiramwigana. तुम हमारे लिए Ah, ariko uzi kuririmba akaririmbo Hindi में गा। k'igihinde? Turirimbire igihinde. Ego nyine. क्यों? Ngira ngo rwose mu Bwongereza ntabwo muvuga igihinde. Sorry, एक मिनट, कौन बैठा? Sasa ajye kumara baza. थोड़ी हिंदी में। Umva rwose, ntabwo azi kuririmba igihinde, avuye mu Bwongereza. School की बेटी है। N'umwana wa principal. उसे नहीं सिखाएगा तो हमें क्या सिखाएगा? And you Wowe bajya ku ruhande turirimbire. I was saying Aramunyuzura. तुम एक Ngaho Tina, गाना गाओगी। Turirimbira akaririmbo k'igihinde, kandi gira vuba vuba. Normally हम Ntabwo hari akanya gahagije ko kwangiza kacu hejuru yawe. Baramunyuzura. Aririmbe dore yewe do kumushotora, natabikora baramuhana. Rahuru ni kavuyo mu kigo do. Yabannye umutwe dukiri aho gake gake, hari ijwi ryazamutse ry'igihinde ndetse. Swami Jai Jagat. Ijwi riba rifite riririmba. Bose barumiwe. Om जय जगदीश हरे Rahuru areba Swami Tina dore ngo arabatungura sasa. Hare Azi kuririmba iz'iwabo ndetse cyane. भक्त जनों के संकट Yakoze mu nganzo bose bavayo. जनों के संकट क्षण में Uko ari mwiza niko aririmba neza disi. Om जय Dore disi ko ka Angelique araroba, nako ni agakobwa gusa kameze nk'abahungu. Aha Rahura arasabye ahangaha, iri ni ikosora. Om जय जगदीश हरे Akaririmbo rwose k'iwabo barakumva cyane. Dore Rahuru do babonye se barakungosoresha baragukomye. Aha umukobwa avayo yitonze agasuzuguro, abanza amwishyure yamushotoye. London में रहने से Kuba mu Bwongereza रहने से umuntu akigira akanakurirayo ये संस्कार ntabwo byatuvanyemo abo turi bo, aho dukomoka. तुम मत भूलना। Ibyo ntuzabyibagirwe. Arangije agasuzuguro suzuguro suzuguro aramusuzugura, ndagusuzuguye n'undi munsi. Ayaya, aransuzuguye imbere y'ikigo cyose. Rahura ubwa mbere n'abasore be barakemye sasanga muri kirasi hano akobwa kambara neza ndetse rwose style yako ni imvaburayi. Ha, Rahura akunda ibyuki kandi akunda ibyo ashyiraho. Yagahaye aho kwicara, urabyumva utese. Dore mama shenge aratereka ijisho, atereka ahangaha amabiye ntikamuruhije kicaye kuko yari akeretse hafi ye, inyuma ye ndetse ni Katina ya kubanga. Dore umunyakavuyo, dore Angela wambire mu mwanya, mbira mu mwanya. It's okay. ए आदि Wewe we, reka nicara ahangaha, kicara hakuno na baro yako ko ni agahungu. Good morning ma'am. Down everyone. Haje Madamazela Buriganza araka iyo yinjiye muri kirasi do bamutera imitobe abana bose ntago abakigishije. आज हम कुछ नया शुरू करने वाले हैं। Uyu munsi tugiye kwiga ku nkuru and Juliet ya Romeo and Juliet, प्रेम कहानी। Urukundo ruhoraho rudasaza, eternal love. लेकिन शुरू करने से पहले Mbere ko tubivugaho ni mwese nicyo nangamba baza कि तुम सब प्यार के ni iki muzi ku rukundo? Kumedura nga Angeli ari muri fimbo. Love. Ni iki muzi ku rukundo? Love muyizi nk'iki? Anyone, anyone? Hari uwavuga icyazi ku rukundo? Tina. Tina तुम हमें बताओ ni mushyashya. प्यार क्या है? Vuga urukundo icyo uruziho. Njyewe se reka ntacyo nduziho. Anjali. Angeli ye data, dore umusazi. तुम बताओ। Bari kure y'ishuri baramutunguye, arimo arashyira umwuka muri baro ye, barimo kuyipfukamo umwuka. Urukundo ntazi urwo ari rwo. Anyone? Hari uwavuga? Rahul.